abanyegiputa batasangiraga n'abaheburayo kuko cyari ikizira ku banyegiputa. Bicara imbere ye, bicazwa uko bakurikirana, imfura uko ubukuru bwayo buri n'umuhererezi ubuto bwe uko buri. Bavugana batangara. Yosefu ategeka ko bazanira amagaburo yari imbere ye, ariko igaburo rya Benyamini riruta yabo 5. Baranywa banezeranwa nawe. Amen. Mwiriwe. Yesu ashimwe. Amagambo y'Imana ni meza kandi n'ibyo kurya bitari bidukwiriye. Igitabo cy'Itangiriro ibice 49 ntago turi bujye kuhasoma. Muzahasanga inkuru za Yakobo ubwo yaragiye gupfa, yahamagaye abana bo kwa 12, arababwira ati nimuze mbabwire ibizababaho mu bihe bizaza. Ahera kuri Rubeni, yari imfura ye. Aramubwira ati Rubeni, uri imfura yanjye, uwo gushobora kubyara kwanjye kwatangiriyeho. Urusha abandi icyubahiro, ukabarusha gukomera. Aramubwira ngo ari kuri nk'amazi, nk'uko amazi adahama hamwe, kandi ntuzabona ubutware kuko wuriye indyamo ya so. Rubeni yari imfura ya Yakobo. Yibwiraga ko ari uri buhabwe ubutware kuko yari umwana w'imfura, ariko yari yarakoze icyaha gikomeye, asambanya inshoreke ya se. Isa aricecekera, ariko igihe cyo kuraga amwambura ubutware, abuha umwana wa 11 ari we Yosefu, kuko icyaha cyanesheje Rubeni, Yosefu yakinesheje. Ageze ku murongo wa 20 ni naho nashaka kubabwira kuri Ashera. Aravuga ngo Ashera azavaho ibyo kurya biryoha neza, kandi Ashera azatanga ibyo kurya byiza bikwiriye abami. Iyo yari Bibiliya ijambo ry'Imana. Mpamvu yari Bibiliya ijambo ry'Imana, Ashera niwe wagabanye intara y'i Galilaya, kandi Galilaya niho hakomoka ubutumwa bwiza, niho abigishwa bose bakomoka, kereka Yuda ukomoka i Yerusalemu nawe yari yahuye, kandi ni naho umwami wacu akomoka. Hakomotse ibyo kurya byiza, kandi n'ibyo kurya byiza bikwiriye abami. Ndagira ngo mbabwire ngo ubundi iyi Bibiliya si twebwe yagasomewe, nibura yakagombye gusomwa hano mu gihugu habaye inama ya Cogamo, hariya muri convention bakabasomera ibyanditswe byera, kuko byari ibyo kurya bikwiriye abami. Ariko turashimira Kristo ko ibyari ibyo kurya bikwiriye abami, natwe rubanda turimo tubisomera. Kandi ubu ntimugire ngo sinegereje gusoza. Reka mbanze nshimire perezida n'isezerano, nshimire perezida w'isezerano n'abo bafatanyije, ndetse n'isezerano ryose ryantumiye kugira ngo tubane muri ibi biterane, muri iki gitaramo cyo gushima Imana. Erega natwe ubu turi muri Rwanda shima Imana. Haleluya, haleluya. Imana yacu nishimwe. Ndagira ngo mbabwire ngo Kristo akumbuye itorero, arifitiye ubwuzu, ararikumbuye. Ntago ari we uzarota itorero rimugeraho. Yesu ashimwe. Twasomye izi nkuru ni ndende, ntago twazirondora, kereka ari igitaramo gikesha, kandi abantu banyoteye amakonseri kugira ngo abantu baririmbe. Murabizi ko Yosefu ni umuhungu wa Yakobo, kaba yaravaga indimwe na Benjamini kuri Rasheli. Rasheli yatinze kubyara, abyara Yosefu, niwe bagarukanye kwa Esawu. Hanyuma Benjamini yavutse nyuma, akaba ari we bucura muhererezi wa Yakobo. Murabizi ko Yakobo yakundaga Yosefu cyane, yaramukundaga. Mpamvu zo kumukunda ni nyinshi, ntitwazirondora. Kamugurira ikanzu idasa n'abandi,
kandi Yosefu nawe yagiraga impano yo guhishurirwa. Akarota rero kabwira bene satira ijoro narose, nabonye tujya kwahira imiba, yanyiranyu iruna mu wanjye urahagarara. Bene se bakamubwira batese wa muhungu we, buriya nukuvuga ko tuzakunamira ko kurabona ubukwire. Yosefu yari umuntu mwiza, kavuga ati sorry, kabasaba imbabazi, ni inzozi nari narose. Bwacya kongera karota ngo abone ukwezi n'izuba n'inyenyeri bimanuka 12 byikubita imbere ye. Arazirotora. Isa aramubwira ati kwezi ni nge, izuba ni nyoko, inyenyeri 11 ni bene so, koko ubu tuzakwikubita imbere. Ndagira ngo mbabwire, umuntu uri mu mwuka w'Imana yicisha bugufi. Nuhanura ibintu bakanga kubyemera, ntukarwana, kuko ibihumbi niyo babihakana Imana ntizabibuza kubisohoza, kuko ariyo ibivuze. Bwarakeye burira ni inkuru ndende. Bene se bajya kuragira, Yosefu arabagemurira, baravuga bati nguriya karose yaje, tumufate tumwice. Buriya umuntu uri mu mugambi w'Imana, niba Imana hari icyo yakuvuzeho, ni garanti, ni protection, ntushobora gupfa iby'Imana yavuze itarabisohoza. Yosefu uko barushagaho gupanga imigambi yo kumwica, niko Imana yashyiraga ibitekerezo mu bandi bakabivuguruza buri sakonda. Umwatoya twe kumwica, twimena amaraso atariho urubanza, ahubwo tureke tumujugunye muri ruriya rwobo. Bibiliya iravuga ngo kwari ukugira ngo azamuvanemo mu kanya gatundi atoya tumugurishe, tumukuremo ibiceri. Niyo mpamvu Yosefu agereranywa na Kristo. Hari byinshi bahuriyeho tutagomba kurondo. Baramufata baramugurisha, baramujyana, abamuguze nabo bamugurisha na Potifaro. Potifaro amufata nk'umugaragu w'imbata, ariko kuko Imana yavuze kuri Yosefu, Bibiliya iravuga ngo ukuboko kwiza kw'Imana gukomeza kugenda kuri Yosefu, ngo icyakozeho cyose kigahabwa umugisha. Potifara aravuga ati kugira ngo ibintu byose bizabone umugisha, reka mbimuragize abe manager, n'inka zizakamwe n'imirimo izera, ibintu byose. Yosefu aragenda aba manager ukomeye kugeza ubwo nyirabuja amwifuje. Yosefu ahagarara kigabo, aba intwari. Munsi nyirabuja yashakaga gusambana nawe, Yosefu aramubwira ati databuja yampaye ibyo mu rugo byose kugira ngo mbitegeke, ariko wowe ntiyakumpaye. Ni nko kuvuga ngo niyakumpa sinari kwemera. Aramubwira ngo kandi sinshobora gukora icyaha kinini kingana gutya ngo mpemukire Uwiteka Imana yanjye. Aba umugabo arahagarara, aranesha, aba intwari, kugeza ubwo muka Potifaro yirijije avuga ko Yosefu yaragiye kumufata ku ngufu. Baramujyana, baramufunga, afungwa n'amaboko akomeye, ariko ageze no mu nzu y'imbohe ukuboko kw'Imana kujyana nawe. Za mpano ze zikomeza gukora. Paulo yigeze avuga ngo nubwo mfunzwe, ariko ijambo ry'Imana ryo ntirijya rifungwa. Abanyururu ngo ijoro rimwe abanyururu babiri barota inzozi, arazirotora. Reka no kuzitinda, uko yazirotoye niko byose byagenze. Abwira umuteretsi wa vino, aravuga ati wowe uzagera kwa Farawo uzarokoka, ariko numugeraho uzanyibuke umugaragu wawe aho ndaho. Gira ngo yaramwibutse, ariko Imana yo mu ijuru yibutse Yosefu, kugeza ubwo Farawo arose inzozi
abura abazirotora. Wa mugaragu wa Farawo umuteretsi wa vino abwira Farawo ati ugize amahirwe umuntu twari dufunganywe witwa Yosefu akaba akiriho yazirotora. Yosefu arahamagarwa, uwari ufunze avanwa mu nzu y'imbohe ataburanye, ahagarara imbere ya Farawo arotora inzozi zose ko zikurikirana. Farawo aramubwira ati ku ntebe yanjye nta wundi uzagusimbura kerekanye. Ngo amuha ifarashi ikurikira iye, ubwo ni vewiti y'iki gihe, amwicaza ku ntebe y'icyubahiro, maze Yosefu aba umutegetsi ukomeye. Ibyo yarose rero bigiye gusohora. Haleluya, haleluya. Iyi Imana igiye gusohoza icyo yavuze ku muntu, ujye uyireka ize, inyura ahantu utamenya, nta munyabwenge n'umwe wabifindura. Inzara iratera mu bihugu, ni Kanani igerayo, bene se baravuga bati tujye guhaha mu Egiputa. Ngo bahageze kwari ukugura, ngo abashinzwe gupakira baravuga bati nta muntu n'umwe dupakirira kereka iyo yasinyiwe n'uwungirije umwami Farawo. Mwihute mujye gusinyisha. Uwasinyaga ni Yosefu. Bahageze Yosefu arabamenya, bo ntibamumenya, tangira kubahata ibibazo, kandi bagira ngo abagiye gusinyisha bose bahatwe ibyo bibazo. Arabaza ati muvuye he? Abagaragu bawe tuvuye i Kanani. Iso ninde? Data yitwa Yakobo. Ko muje muri 10? Nuko mwavutse mungana? Twari 12 nyakuba. Umwe ni umuhererezi yasigaye mu rugo, undi yarapfuye, kandi uwo bavuga wapfuye n'uwo. Ubahata ibibazo. Aravuga ati uwo muvuga wasigaye mu rugo yitwa ndati, yitwa Benjamin. Arabasubiza ati mwe ni musubiri wanyu, ntimushobora kugura, ntimushobora gupakira. Abaza hano bagomba kuzana n'abahererezi ba. Benjamin yagereranywaga n'itorero, naho Yosefu ashushanya Kristo. Nababwiye ngo Kristo akumbuye itorero, kandi n'ukuri akumbuye itorero. Bagezeyo babwira Yakobo amagenzi. Yakobo aravuga ati umwana wanjye sinamubaha, uwo nohereje abagemuriye ntiyagarutse, mwazanye ikanzu ye iriho amaraso. Arababaza ati ni kuki mutabajije uwo muyobozi niba abantu bose bajyayo bajyana ba bucuru? Umwe ati muze, icyakwereka igitinyiro n'icyubahiro cye. Ibyo urabivuga kuko utagiyeyo, no kutubaza twarebaga hasi. Ntasubizwa, afite icyubahiro n'uburinzi bukomeye, n'uburinzi bukomeye. Kandi nutaduha Benjamini ngo tugende tuzana ibyo kurya, nawe ntiwahirirwa. Bageze aho bahiga umuhigo, baravuga bati nitutamugarura uwo muhungu wawe, nitutamugarura. Umwe akavuga ati nzapfundi. Yakobo aravuga ati nimutamugarura nzarinda manuka ikuzimu mfite agahinda. Abaha Benjamini baramujyana. Aleluya, aleluya.
barabahagarika bati mwabisambo mwaje gutata igihugu mwibye igikombe cy'uwungirije umwami mwakoze amahano maze ngo buri wese akavuga ati nimukimfatane munjyane mu mugaragu w'imbata na Benjamin avuga gutyo barihuta aho bari bagishyize bari bahaza bakora mu mfuka wa Benjamin barakizamu batangira kumusunika bati tugende bene se barumirwa buri wese akamwegera ati kutajya gukora kora wagitwaye ute Benjamin akarira maze bose bahiga umuhigo baravuga bati nakunze Yuda afata ijambo aravuga ati mbabwire mw'abasirikare uyu mwana ni umuhererezi wa data amubuze imvi zarinda zimanuka z'igikuzimu afite agahinda none mu cyimbo cya Benjamin ni munjyane ibihano mwari guhana Benjamin mubimpane mbumugaragu w'imbata ya uzi cyatumye Yuda ari ukomokwamo Kristo uwitangiye abandi nuko nawe yari afite amaraso yo kwitangira abandi bagira ubwoba bose baramukurikira basubira inyuma ngeze aho nsoreza kandi ari naho nasoma ngo bageze kwa Yosefu areba Benjamin ararira Haleluya abaza bene se ati uyu niwe muhererezi wanyu mwambwiraga aravuga ati Imana ikugirire neza mwana wanjye ngo abwira abo mu gikari ati nimugende muteke kandi mubicaze uko bakurikirana buri muntu mugende mushyira isahane y'ibiryo imbere ye iyo ni sare ya reception aravuga ngo ariko nimugera ku ntebe ya Benjamin mushyireho inshuro eshanu niko twasoma natwe nitugera mu ijuru tuzicazwa uko dukurikira hazabanza Beri ahamagarwa yicazwe hakurikireho Enoki ahamagarwa yicare hakurikireho Aburahamu ahamagarwa yicazwe hakurikireho Mose ahamagarwa yicazwe hakurikireho Yesaya ahamagarwa yicazwe hakurikireho abahanuzi bose bahamagarwe bicazwe ariko itorero rizicarana n'uwabambwe ku musaraba uwo ni we bucura bw'Imana turi abahererezi b'Uwiteka umunsi Yohana umubatiza yaragiye gucibwa igihanga yatumye abigishwa be ati nimugende mumbarize Yesu niba ari we cyangwa dutegereza undi ibigeragezo bijya bituma umuntu ashidikanya wabambwe ariko komera niwe ni Yesu umunsi Yohana yarari ku kirwa cy'Ipatima yarakumbuye Yesu araza aramwiyereka maze ngo amwiyeretse Yohana amwikubita imbere nk'upfuye kandi ngo amubona agenda hagati y'ibitereko by'amatabaza Yohana yaravuye mu itorero rya Efeso barimo bacibwa ibihanga yibaza niba Kristo ari mu itorero ariko ngo amubona agenda hagati y'ibitereko by'amatabaza bivuga ngo nubwo itorero rigeragezwa ariko ndirimo ni Yesu ngo abijuru bazatangara barebye itorero uburyo ryicaranye na Yesu niho rya jambo ryanditswe mu byahishuwe rizasohora ngo bariya ni bande maze Yesu ngo ahaguruke ngo aba ni babandi bamesha ibishura byabo maze babyejesha amaraso y'umwana bene data muri Kristo hahirwa bamwizeye nk'umukiza n'umucunguzi wabo naho wageragezwa naho wahura n'ibirushya ariko komera hari umunsi umwe umwami azahagarara ku bicu
ngo avuze impanda n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, maze ngo abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kumva ijwi rye bazuke bamusanganire mu bicu. Bibiliya Pawulo abwira Abatesalonike ngo nuko mumaranisha iyo mibabaro kubwirana ayo magambo. Yesu akumbuye itorero. Mwakira ijambo ry'Imana. Mweke dusenge kandi natwe dukumbuye umwami. Uko nukuri ibihembo byacu ntago biri hano mu isi. Bakozi b'Imana nimukomere, mishahara y'abakozi tiri hano mu isi. Petero yabwiye abakuru b'itorero bagenzi be, aravuga ngo nimuragire umukumbi w'Imana kandi muragire mudahatwa, mudatwaza igitugu abo mwagabanijwe, ngo kuko umunsi umwe umutahiza w'intama naza azaduha ikamba ry'ubugingo iry'Imana yadusezeranye.